Maxi! Oh! Welcome to the judge! You come play me and see me! Guturuka in Jesus! The next day... You are beaten! Jesus! You must be very good! Mbazangu ni meze gute Mbazangu kwa mbona Kwa manu tso kuri stempo Ziagaze fo Jafesh Cool down Tujia kukoresha Irusha nwarija Misi Rwanda Heee Mbazangu jorusha nwari teye gute Misi Rwanda Vibiri na makumya Vibiri na Heee Tuve muri boot camp Kwa zenguru tse hose Twigishije abantu twazengurutse hose twarabigishije umuco neza cyane nyuma y'iminota itarenze ingahe murabona noneho ibi bintu byakaze akaza kabisa ndicomora mureke mbanze ngiye nakazi iki reka bamwe mu bakobwa ba mbere n'abajaji bari hariya batwika bimanukira bica n'amagini kabisa kabisa reka dutangire umuhango Miss Rwanda, let's go! A few moments later. Ndiye, reka twakire umwe mu bajaji ugiye kujajinga aba bakobwa kugapira ka original kugakweto ka original ndetse n'ibitabo byiza cyane mu smartphone ugezweho kabisa. Utawatindiye rero Jaji akabarangije kwiyerekana amaze kudusuhuza reka tumuhikaze ajye mu byicaro bye atuje Atindiye Jaji amaze kugera mu byicaro bye reka tubazanire umwe mu bakobwa vambere Miss Rwanda The next day Atindiye Jaji amaze kugera mu byicaro bye reka tubazanire umwe mu bakobwa vambere Miss Rwanda wambitswe nande ari hagaze ku gakanzu keza Yesu Urabizi ko rino ari rushanwa rya Miss Rwanda 2022 tukaba tugiye kubaza bamwe mu bakobwa barigize kabisa tukaba tugiye kubabaza ngo mujaji mukuru murabona ko ari nanjye wari noneho muri ibibazo tugiye kukubaza wa mukobwa tugiye kukubaza no kuvuga ngo nuba watsinze turagira gutya nutsindwa turamanura ngiye kukubaza ikibazo cya mbere ninde wishe se wa Yesu se wa sokuruza wa Yesu ninde wamwisha umujaji nawe ruka kunesha umutwe ngiye urabona gakobwa keza nkanjye namenye ibya bibiri apfupfunyi pfupfupfunyi pfizi wabo gipfamatwe urunyamingara ahe reka ahe urambaza wamwishe se ninde wamwishe se Ine nyirakuru wawe uzagenda ubibaze so nge nagaruko nteye Yesu reka mbabwire mwa banyarwanda tutabonda bizi tuzahore muri Rwanda y'ubutabirira 2023